Uzi ko muvuga kubabara ukagira ngo umubabaro watangiriye iwanjye mu rugo. Abana kubabara ibyo bintu umbwiye. Urumva? Ibyo bintu uvuze. Umwana wabonye mama wapfa na papa we. Apfa. Bagasamba bareba. Yahita guseka icyo kintu uvuze. Nkuko dushyiramo metero kugira ngo tutandura corona. No mu magambo abantu bavuga bagerageze gushyiramo metero. Amaro y'Imana n'abane namwe mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'isi, ndavuga muri Afrika, ndavuga mu Burayi, ndavuga muri Amerika ndetse no kuyindi migabane yose yisaba abasha kudukurikira. By'umwihariko rero nsuzere abantu bari mu Rwanda mudukurikiye, abari mu Burundi mudukurikiye. Twamaze kugenda tubona ama comment y'abantu batandukanye mugenda mutwereka yuko mukomeje kubana natwe kandi mukomeje kwishimira ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Kwizera Yesu TV ifite icyicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko dufite ishami mu Rwanda aho turi kwegera abavugabutumwa kugira ngo barusheho kugenda batugezaho ijambo ry'Imana rikomeza kutubera inkomezi mu rugendo rwacu rugana mu ijuru. Ikindi kandi nuko twicaye muri Baoba niho tuganira n'abakozi b'Imana nyo mu mahoteli yakira abantu yaba ku macumbi cyangwa se no kuba bahafatira ibyo kunywa, kuba bahifotoreza n'izindi serivisi zitandukanye tuzakomeza kugenda tubasobanurira mu buryo butandukanye. Nkuko muri kwibona imbere yacu tugize ayandi mahirwe, tugize umugisha wo kubana na mama Charlene. Umubyeyi navuga ngo tumaze gukorana ibiganiro byinshi bitandukanye, kuri ubu ngubu twongeye kugira ayo mahirwe yo kubana nawe. Mutwemerere dutangire tumwakira. Mashani mumeze mute? Turi amahoro. Turashima Imana. Yego. Uburyo ubivuzemo abantu uri amahoro kabisa. Amahoro masa. Ni amahoro masa. Njyewe n'umuntu udukurikiye muri aka kanya azi navuga reka mbyite nkubiri. Inkubiri y'inkuru ziri hano hanze mu bitangazamakuru yavuga ati mama Charlene ari gukuraho gukomera afite ko njyewe numva naba ndi n'ahantu wenda nihisha ukuntu. Oya, ako se hari ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo umutima utagucira urubanza uratinyuka, hanyuma abantu nibagatesha agaciro ijambo. Nibyo nari maze no gutegura mu kiganiro navuze. Iri jambo riba mihumure nta handu nyuze. Ikindi burya Imana niho ibera Imana, ni naho igaragarira. Imana itagukomeje mu gihe cyo koroha, ikagukomeza mu gihe cyo gukomera, ntacyo yabikumariye. Yes! Imana itagukomereje mu gihe cyo koroha, cyangwa ngo ikwate mu gihe cyo kuzima, cyangwa iguhe kuvuga mu gihe cyo guceceka, ntago yaba ari Imana. Ubundi niho ibera Imana. Yego. Iryo jambo rero muraryumvishe gukomera. Reka nkuko twabisezeranye narakubwiye ko buri gihe uko tuzadutangira ikiganiro ndambaza nkubaza uburyo filime bimeze. Filime bihagaze gute? Nabonye no mu comment arabagiye bavuga bati mashayene sasa ibi nari gukina nibyo. Hati ndabona yaratubeshye. Ariko filime ubundi igeze he? Okay, filme tugeze kuri episode ya gatanu. Turakomeje no gukina ya gatandatu nayo izasohoka muri kira cyumweru tugiye gutangira kwa gatandatu. Yego. Kugeza ubu noneho comment nyinshi ziravuga iki? Abenshi barahamagara, harimo abari kusaba imbabazi bakavuga ngo narahubutse. Abantu n'abana beza. Burya Imana ikunda umuntu. Imana ikunda umuntu, nanjye ngomba kwikundira abantu b'Imana, kuko umuntu arahuruduka ati mama Charlene yakinnye filime aragatsindwa agiye kupfa yo yamara kugera hagati ati mama Charlene mbabarira narahubutse. Ubwo rero ikintu burya kiba cyihutirwa ni ukubika imbabazi. Abantu batangiye kubyumva, abatabyumva n'abadakeneye kubyumva, kandi burya si na ngombwa ko babyumva. Abagomba kubyumva nibo bazabyumva, ariko gusa ubu ni byiza cyane. Reka ntangire mvuga ngo ijoro ribara wariraye. Tugiye guhita tuganira ikiganiro udusangize kubera ko ubu ngubu wavuga ibintu uri kubamo cyangwa se nta nubwo ari ubwa mbere ubibayemo.
ryo kuganira kwibanga ryo gukomera mu gihe cy'ikigeragezo ariko kandi turaza no kurebera hamwe umumaro none w'ikigeragezo ku Mukristo umugira umumaro w'ikigeragezo ku muntu w'Imana turaza kubivugaho reka tubanze turebe ese ubundi mu byukuri ibanga ryo uburyo umuntu agomba kwitwara mu kigeragezo byagomba gukomeramo byakorwa bite byabimeze bite udusangizaho gatoya kubiri kugukomerera muri iminsi nimba bihari njyewe ntago bihari nta binkomereye mfite ahubwo reka wenda nkoreshe iri jambo ry'Imana kugira ngo nsobanure hano ibyahishuriwe Yohana mu bice byaho igice cya mbere murongo wa 9 ngo Yesu abonekera Yohana ari Patimo njyewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu nari ku kirwa cy'Patimo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu reka wenda ngarukira ahangaha Yohana njyewe Yohana n'umugabo twemera sinzi ko hari n'uwapima muri iyi minsi ngo yitwewe ariko nje shobora kwitwa Yohanita nkaba mushikiwe ntacyo nabyo nchaka Yohana aravuka ngo njyewe Yohana mwene so musangiye amakuba ngo byo muri Yesu byonyine no kuba tuzi ko muri Yesu harimo amakuba kandi tugomba gusangira ubundi turayasangiye amakuba n'ukuri turayasangiye ahubwo dore ikintu giteye ubwoba nuko abantu babayeho nk'abatayagirama uhoze umaze kumbwira ngo mfite amakuba ariko ndazi ko nta jambo rihimbwe nta jambo riri kuvugwa rihimbwe ryahimbiwe nge amagambo avugwa hari abandi bayavuzwe kandi nibicare barambye hari n'abandi bazayavugwa kuko turayasangiye amakuba dusangiye gutukwa ahubwo icyazo nuko tudasangiye kwihanganishanya ariko gusangira umubabaro ube muremure ube mugufi ubuzi kubwiriza ubutabizi ube wera imbuto ubutazera amakuba turayasangiye nta mugabo warushije Yohana kugira iki nta mugabo warushije Yohana kuba umukozi w'Imana wo mukuri no mu mwuka ariko arandika ngo dusangiye amakuba no kwihangana byo muri Yesu ntago dusangiye filete ntago dusangiye brushette ntidusangiye inkoko oya ntago dusangiye amafaranga ntago dusangiye amakuba ngo kandi byo muri Yesu ntago ari byo muri shitani kuba turi abantu bagomba gusangira amakuba na Yohana byonyine bigomba kutujya mu maraso bikatujya mu misokoro bikatujya mu bitekerezo no mu bwenge kw'amakuba tugomba kuyabamo njyewe ubundi mu bintu byestaye muri mama Charlene muri uyu mugore nzi ko ngomba kubona ibyiza nkabona n'ibibi nta muntu uzitambika imbere y'ibyiza bigomba kunkorerwa naho waburinde ndakurahiye nta n'umuntu uzitambika imbere y'ibibi bigomba kunzaho niko nzi ni nako nizera ni nayo mpamvu rero buri ibihe byose nyuramo iyo haje bitwenge ndabiseka nkabiseka kandi nta wambuza guseka ntibibaho nabagiye bitambika bambuza guseka Imana yabavanye mu nzira ndaseka ikindi nta muntu wambuza kubabara naho waza n'imbundu uje kuntabara uje kumbuza kubabara kandi Imana yabipanze yagukubitira mu nzira nta wamburanira urubanza Imana itamburaniye nta n'uwankuraho ikimwaro Imana yemeye ko kinzaho nta wamvuga neza kandi ndi mu gihe cyo kuvugwa nabi ibyo biri mu maraso ya mama Charlene biri mu misokoro niyo mpamvu iyo bingezeho ubona mba ndi free nkubu ndakubita ibiryo ejo bundi nabwiye Imana ntikosa ntazakora niryo gusenga niyirije ubusa nsenga niyirije ubusa ngire no kunanuka ubundi ndasengera ibiki ndananurwa niki ngo ndasenga ngo bavuze reka mbabwire we narababwiye ngo iyo umuntu ari umusivile asenga y'ubuginga ubu rero njyeho nanjye ngo ndi gusenga ngo mana ngo nkize amagambo burya n'abantu basenga Imana ikisekera kuko ari umubyeyi nta rwobo rw'intare badutayemo uyu mugabo amaze kubasomera ni Yohana
n'umugabo wavuze Imana, numva n'umugabo watanze impuguro, n'umugabo mwiza impuguro ze na nuyisa zirubaka ingo, zirubaka urubyiruko, zirubaka abashumba, zirubaka abahanuzi, n'umugabo w'amateka muri Bibiliya. Ariko ngo ibi byose yabivugaga ari mu kirwa Patimo. Hanyuma se Yohana ajye mu kirwa, Yohana itamama Charlene, nanjye bufite ikirwa cyanjye nicayemo. Ntabwo ibyabaye kuri Yohana ntawe bitazabaho, n'uwo itarakarangira cyamushakira ibirungo. Ikindi kandi abantu bagomba kumenya, nta muntu ushobora kwitwa umusirikare atacye ku ikosi. Ikindi, nta muntu ushobora kwigisha atarizi. Nkwibutse ko ubu byasubiwemo n'abize make y'abari barasubiye ku ishuri n'abatagiye gusaza basubira kwiga kugira ngo impamyabumenyi zabo zigere agaciro. Nimba Leta isubiza abatarize mu ishuri, umuntu akagenda nashaje ariko atereka njye kuyarangiza yo niza adapfa ubusa, bivuga ngo nanjye yomba tayari nari gusubira kwiga kandi byari gukunda. Nuko nta muntu ushobora gukorera Leta arinjije. Hanyuma se Imana niyo zararuzi injijira. Muntu wese arakizwa ati ngiye kubatoza Bibiliya. Niko mutumishi wa Mungu guturuka ku mudugudu itonde gabanya karindi. Ko mutumishi wa Mungu watumwe nande? Nihe wakoreye ikose? Zana diplome yawe. Uti ndangije teoloji wapi? Urangije teoloji yonyine? Iyo niyo kose? N'abadasenga bize teoloji, n'abatazaho inzira z'urusengero ziri bazi Bibiliya, Bibiliya abantu bararizi. Hari irindi kose ugomba kwiga Bibiliya ariko ukajya na hehe, ukajya no ku ikose. Ikigeragezo rero ubundi umuti wacyo niho twari tugeze, nuwo kugisuzugura. Nuwo kugisuzugura ukakibwira ko nta matwi ufite wo kumva, yo kumva icyo kiri kukubwira. Ukanakibwira ko nta maso ufite yo kureba ibyo ikigeragezo kiri kukwereka. Nuko gisuzuguruka kigenda hejuru, hanyuma ukarenzaho ijambo ryo kuvuga ngo Yesu yaratsinze. Nko mu ruhande rwanjye ibintu binkomeza ni byinshi. Niyo ndebye ku kuboko kwanjye mfite, nkayibuka kuri ku ifoto hariya nibone ejo bundi, nta nibyo nari nzi ko ari amavuta ahari. Sigaye ndeba shana amafoto. Ntabwo nayizanya, ntabwo nayizanya. Ndaza kuzayikwereka iyo nitegereje. Nta kibazo. Iyo nitegereje akaboko nari mfite, nitegereza naka. Sha ndavuge ntumva, ntaho takura umuntu, ntaho utamugeza. Ngewe ibintu binkomeza ni byinshi. Niyo nkasi buryo nkareba nkakati bumoso nkareba mpita mbona gukomera kw'Imana. Njye sinshaka kubona urusaku n'amagambo, ahubwo mbona gukomera kw'Imana. Njye niko kungose. Niyo ngenda mu muhanda mbona gukomera kw'Imana. Niyo nkebutse batano nabyaye mbona gukomera kw'Imana. Hanyuma ntago ibiriho ari bishyashya n'ibisanzwe. Hari n'abanyohereza utuvideo ngo dore bakuvuze gutyo, nkababwira intini mu birebe mwe mu biharaye. Niba birebe bo babiharaye babibonye ejo bundi, njyewe nabanye nabyo imyaka myinshi. Kandi burya ni amakosa gutumbira ikigeragezo ukakireba, ukakirirwaho, ukakiraraho, ukagiha umwanya kuruta igisubizo. Ni amakosa gufata umwanya ugaha umwanya wose ikigeragezo, ku manywa ikigeragezo, ninjoro ikigeragezo. Umuntu akageragezwa kugeza ubwo ananirwa no kurya koko ngo kubera ibibazo. Umuntu akageragezwa n'umuhisi n'umugenzi akamubona ko ari umunyabigeragezo. Ntabwo ari uko bimeze. Yohana ageze mu kirwa Patimo yaranditse amagambo ngo njyewe mwene so. Ntabwo yigeze yandika amagambo yo guca abantu intege ngo uwo musangiye amakuba no kwihangana. Ngo ku munsi w'Umwami Imana, burya habaho umunsi w'abantu kaba n'umunsi w'Imana. Ngubwo nari nicaye ku munsi w'Imana, ngo yagiye kumva ngo yumve ijwi. Ariko rirajwi ugira ngo se rirajwi Yohana yumvise, bamutaye mu kirwa bararyumvise. Kandi nkubwire ngo abantu bajya kumuta mu kirwa bari bazi ko azaribwa n'inyamaswa z'inkazi. Ariko Imana ikora ikinyuranye terata n'ubundi ni nayo yayo. Wari uri mu kavuyo no mu rusaku, hari ahantu Imana ikubika ikavugana nawe mu buryo budasanzwe. Hanyuma ngo Imana iragenda imubika mu kirwa Patimo, imurinda inyamaswa z'inkazi, imurinda kwicwa n'inzara, arangije ngo atangira kwerekwa.
arere kubya amatorero aragenda arababwira ariko ababwira amagambo akomeye kandi ntago yigeze aca intege mu matorero arindwi ngo ni naho yageze ngo agire umubabaro ngo ari kureba ngo abantu hari kureba ngo abantu b'Imana ngo barimo kwicwa ngo ari kureba ngo ukuntu bari ngo intare ziri gukubita amagufwa yabo ari kureba ngo ukuntu barimo gukurwaho uruhu harimo kureba umubabaro uri kubarya ngo arangije ngo atangira ngo kurira ari kurira bari gupfura urupfurubi ariko ngo atangiye kurira ngo yumva ijwi rimubwira ngo Yohana wirira wirira ngo ijuru rihita rikinguka ngo akokanya aho ahita abona ngo ibitereko by'amatabaza ngo abona ngo umwana w'intama w'Imana yambaye igishura hanyuma ngo abona abantu ngo bahowe Yesu abona bahowe Yesu ngo abona ukuntu bateguriwe ahantu bicara yamarira ya Yohana arangije agira gute harakama ubundi na mbere yuko umuntu arizwa naho ari kucyatanezezwa naho ajya iyo nibutse ku imibabaro yacu turi mari y'igihwayi waye Iyo nibutse ko hari umunsi uyu umwe ntarengwa ibintu byose tunyiramo nibyo tutaranyura merega ntakaraba ubundi si byabaye twari tuzi ko bizaba ibyaje ntitwari tuzi ko bizaza kandi hari nibindi bizaza tutazi ko bizaza ariko ikintu gitera ibyiringira umuntu w'Imana mu kigeragezo iyo yibutse nibura akibuka ko imibabaro turimo ni igi wayo hoye kuko iyo maze gupfa birashira kandi iyo ryamye mu gituza cya Burahamu ntago wongera kwibuka ibyo wabanje kunyuramo Ngiye rero noneho kuntu nishimira imibabaro mpakura ijambo. Ubuze ijambo nakuye muri ibi bintu. Nakuye ijambo muri uru rutonde makura ijambo burya yaba abantu bari bazi inyungu ngira iyo bamvuze cyane. Nk'ubu ushatse kunzimye reka mbamenere ibanga kandi ntibazanabishobora kubikora. Umuntu ashatse ko mama Charlene azima burunda ntazongere kuvuga wansekera buri munsi. Mama Charlene wacu kabinkorera imyaka 5 wabundangije kandi nziko nawe utazansekera buri munsi ntuzankomera amashyi buri munsi kamera kurimo ntago izakwemerera hanyuma rero yaba abantu bari bazi mu induru induru bakuvugiriza induru njye bamvugiriza niho nkuri ijambo nkubukare nahoze nicaye harimo abantu bari bari kumpumuriza kandi Imana ibahe umugisha ariko buriya ntanakomejwe nibyo mbona nakomezwa ntabari kunyandikira Uziko burya nahise menya yuko burya abantu banankunda muri ibi bibazo namenye ko abantu bankunda muri ibi bibazo izindi sezo zagiye ndakubwiye ngo zari yongereye ishuti nari mfite aho umuntu yicara atakira ugende ugura gafatu urebe hotel ugemo mujye mungerageza mu mvu genana Uzi ko abantu nabonye bafite urukundo nabonye Imana muri ibi bintu narayibonye aho umuntu yicara ubundi kuki ntabyo bari barambwiye aho umuntu yicara akanyohereza amafaranga atugende urebe hotel nziza ahantu hatuje hari umuntu wari wambwirira ijambo kuva nabaho urebe ahantu hatuje ugende uruhuke urumva ukuntu hari abantu hanyuma Imana ibampera umugisha rata Imana ibaha umugisha aho mukura Imana ihabasubiriza ibaza umuntu utinyuka kumwe ngo ndebe hoteli nziza ahantu heza ngende nduhuke nkire stress ubundi nayo nimenyereye kuruhukira kumukeka hari n'igi Imana inakuruhura ni nayo yayo wagira ibibazo ngo ngiye gukubita yirindwe Imana yaranduhuye ngende mu kuri hoteli ahantu harakaya gukira stress Oya nawe have imenesha ibanga iyo ngiye yose oya yo muntu oya nawe ntukagire ngo mvuge yose nyamare nzajya mbika nayo nzavuge si icyo rata iryo jambo mu gitondo nahoze nditekereza ngo yinginze uwiteka tumbabarire umereza agasatsi hanyuma mbabari ruhorera amaso yanjye nibura sinkagende ngenyene ngo bo basigare urumva ahubwo bose bagire guterata imana impimbaraga kandi yarazimuhaye mu mereza gasata kokanya nimba igihugu gishobora kwita ko bagituye kandi buryo igihugu yakitaye ko bagituye n'abajura baba barimo sibyo n'abajura n'abaterazagatarina n'abankurumugi bose bacungira iki umutekano hanyuma imana ntago ariyo yafata umuntu yatanzeho imbaraga zingana nk'izo yantanzeho ngo ijye kujugunya muri pubere cyenyege ntago bishoboka hanyuma rero mu umuti w'ikigeragezo nagiye nkutanga kwibuka aho imana yagukuye ni kimwe mu kugubisuzugura kavuga uti si ubwa mbere ngize amajoro
amajoro yabaye menshi azacya niri ryarakeye naririya ryarakeye niri rizagira gute niri rizacyo ikindi ugomba kumenya ngo kumbi kondi kugeragezwa iki kigeragezo cyaturutse haruhane nakigizemo wamara kwisuzuma ugasanga ko nta ruhare wakigizemo ugakomera yego mama Charlene natangiye mvuga ngo ijoro ribaruwa riraye kandi agahinda k'inkuko kamenywa n'inkike yatoyemo njyewe n'abandi bantu twavuga ibyo tubonesha amaso cyangwa ibyo twumvise ariko ibi bintu biri hanze ni ibintu byavuzwe wabayemo imyaka 10 nimba nibuka neza uyu munsi nge nabandi comment twavuga n'izi kiganiro cy'iminota 30 cyangwa isaha imwe papa Charlene yagaragayemo mu byukuri imbaraga wabyumva kwibona nyuma y'imyaka 10 nibyo waciyemo uzi wowe ubwawe utanavuga uyu munsi imbaraga uzikura mu byukuri hanyuma ibyo ntavuga nibyo batazi kandi ngiyewe nzi niho nkuri imbaraga n'eso ubwo ntubyumva nyine ibyo bavuga ibyo bavuga batazi tuvuze ngo hari ibyo batazi sawa rero undi se numaze kutisubiza ibyo mutazi muri iyo myaka 10 ariko ngenzi niho nkuri imbaraga yego noneho unyemerere iki ngiki nkibaze ibyo waciyemo urumuvuga butumwa kandi ko kumaze kubaka imitima ya benshi benshi ikintu uyu munsi navuga ngo inkuru bakumva nange ndimo inkuru nakumva nukumva wenda habayeho imbabazi ibi bintu ugize ubitekereza wumva umutima wababarira tukumva inkuru itandukanye niyo turi kumva uyu munsi ariko hari ikintu ntarimo kumva imbabazi ushaka kumbwira n'izi iki imbabazi n'iziho ubu busurandeye bakabona ntazo ngira nimba hari umugore ugira imbabazi urabona ntababarira nabasha kuvuga iri jambo ntabwo nshobora kwigisha imana y'imbabazi ntagira imbabazi ahubwo nkomeje kugusubiza igisubizo nk'icyo nagusubije ibyo mutazi ngiyewe nzi mu myaka 10 niho nkuri imbaraga hanyuma nicyo rero kuvuga ngo imbabazi ndazigira kandi nzikura muri ibyo mutazi ariko muzamenya nibiba ngombwa yego ubundi mwagiye mureka kugira amashyaka muba mushaka ko umuntu avugira rimwe ibintu byose akabimarayo ejo se nkazavuga iki oya di mwebwe n'abanyamugira umuhamagaro wo kuvuga mu kayamara kandi nikosa kuvuga ukayamarayo ubu ugomba kuvuga ariko ukazabikana yejo hanyuma ngushubije gutyo mbitsa yejo yego muri amwe utari buze kumpisha uyu munsi hari gukomera kwawe ariko dusangize gatoya gukomera kw'abana baciye muri ibi ngibi bari bafite uburyo bwo bari bibereyeho bafite ukuntu biturije ndabizi barabikurikira bamaze gukura bakurikira social media bameze gute wabafashije gute kubikaruma babyakiriye gute aka rero nkubwire uziko muvuga kubabara ukagira ngo umubabaro watangiriye iwanjye mu rugo abana kubabara ibyo bintu umbwiye urumva ibyo bintu uvuze umwana wabonye mama wapfa na papa we apfa bagasamba bareba yahita guseka icyo kintu uvuze ibirenze se nibi cyangwa ibikomeye nibi imfubyi zabaye muri iki gihugu cy'u Rwanda na n'iby'amaso yabo yarebye ntago biyubatse bagakomera nkasuka umwana ngurira inkoko nkamugurira ifi nkamugurira ji nkamuha ishyushyu nkamuha ikivuguto nkamubwira ko mukunda nkamuhobera nkamubwira nti ndagukunda nibakomereka bazaba nibo bazaba bakomeretse babihisemo ariko ibibomora birahari umwana utarigeza aciryera papa we naciryera mama we akirera
akaba yararangije kaminuza akaba yari yubatse yubaka bandi uwo mwana wakomeye azabura gukomera ubundi wabyarwa na Charlene ntukomere nge se narezwe nande oya ngewe narezwe nande iyandeze ikampuburere kandi ntarabuhawe ikampakaya ntarazibonye kaba nange sigeye ntangakaya uba barushye bose beshi barushye imana yampaye umuti ngo banduhukireho urumva umwana wanje nabyaye ari utazakomera muri ibi bintu cyane kuto ngo turoroshye hari ibindi banyuzemo nk'ibi byose nyine hari ibindi babonye mu myaka 10 imwe mutazi nta kibazo bafite yego buri uganiriye na Charlene niho wamenya ko bakomeye eh kandi Charlene ndumva ari we wahongabanye kurusha abandi ariko nimba hari umwana utuje umeze neza udafite ibibazo gusa jabo hari jambo yabwiye hari jambo yabwiye ariko mama ngo Imana yaragukomaguye rata ariko Imana yaragukomaguye mbese narasetse kwera uburyo yabivuze ariko kumpomagura kw'Imana n'ukugira ngo nkomere navugo me buri tuba turi kwisekera nkubwa yaba yabibonye kabona kometa ariko nsha mama Imana yaragukomaguye kuko arabizi ko ibi nkomagura ntago ari byo nahamagaye ni Imana iri kunkomagura kugira ngo nkomere okay byanze bikunze umuntu wese udukurikiye muri aka kanya afite ibyo yakibaza ariko kandi ni byiza yuko igihe cyose nakunze uburyo abantu bagiye bavuga yuko buryo itunze umuntu rutoki izindi zisigaye zose niwe ziba ziri kureba uyu munsi inshuti zawe abandi bantu bose bafite uko bitwaye buri wese uko yitwaye nirihe jambo rishingiye ku byo waciyemo by'ubuzima bw'imyaka 10 ku byo ukomeje gucamo nirihe somo nirihe wewe utumwa umva wahereza umuntu dukurikiye muri aka kanya cyane ko nkuko wabivuze ntago ari wowe amako yatangiriyeho ntanubwo ari wowe azarangira yego ariko ngenze abahumuriza isomo na habantu nabwira abana muri iki kibazo ngewe mama Charlene kuva nakizwa kugeza na n'isaha sinigeze mba pirate ndi mama Charlene originali sinigeze mba pirate ya mama Charlene ntabwo gakiza kanjye nigeze ngatwara nabi kandi nta nicyo umutima undega ikintu nabwira abantu ni ukujya bavuga bagashyiramo metero none se ko mbona bayamaze kandi ubundi dushyiramo metero kugira ngo twirinde corona ariko njye numva nabwira abantu ngo bajye bashyiramo metero mu magambo bavuga sibyo bajye bashyira metero mu magambo bavuga kugira ngo badacumura none se ubuko abantu bavuga bakayamaramo umunsi Imana yaje gucura urubanza kandi kwizaza nayibwiye kwizaza saa 7 n'igice nabagiye muri pose bavuyeyo umunsi yaciye uru rubanza ikerekana ko narere ndi kuvuga ngo yego narindi kuvuga ngo nkuko dushyiramo metero kugira ngo tutandura corona no mu magambo abantu bavuga bagerageze gushyiramo metero kubera iki nibashyiramo metero bazirinda bazavuga make urumva metero hagati y'ijambo n'irindi bazirinda corona ituruka mu magambo no kwicwa n'amagambo kubera iki nayibwiye Imana ko niza kuntabarizaza saa 7 n'igice nabavuye nabagiye muri pose bavuyeyo zamanywa kuko ije saa 9 bwa babutangiye kwira harimo abatabibona kandi nkeneye ko abantu bazamenya mama Charlene uwo ariwe apa n'uwo mu magambo kuko kandi ntago Imana ishaka kunkura ku isi iterekanye uwo ndiwe byambabaza ntago bishoboka impamvu rero yo kushyiramo iyi metero nababwiye cyangwa bakavuga bakabika na yejo nuko ubundi njye mbona bana nayamaze hari abayamara yose bakayamara yo ndavuga ngo Imana niza noneho bazavuga iki ntago ari byiza ko umuntu azagira ipfunwe watabawe byari byiza ko umuntu tuzahura mu mezi ari imbere
azavuga ati mama Charlene naragukomeje kandi koko yarankomeje Imana ikwicazaho nta nari mwizabura bayicaraho intebe y'amagambo nk'ubu harabo yatangiriyeho niba hari se harabakozi b'Imana bamaze iminsi bataramiweho kubera ibyababayeho ubuse wamenya ko byigeze binaba nabavuze barahoze nababikoze bariturije ubu ninge ugezweho ariko mwene da ejo ni wawe nimba hari ikintu nabonye muri iyi si buri ntebe yose izagira uyicaraho ntuzase ku mwana ngo nimfubye kuko nawe yarazi ko azasazanya na se na nyina ariko arababura bimutunguye ntuzase ku wahombye nawe yarazi ko azunguka buri munsi ntuzase ku washenye nawe yarazi ko azasazanya n'uwo basezeranye aya wawa ntuzase kuwo bavuga ntago nawe buryo arabizi bishatse kuvuga ngo ibitwenge bikwinjirira utabiguriye bikanagenda utabisezeye hanyuma ntuzagira ipfunwa Imana yandengeye icyo nabwira inshuti zanjye rero bo nta nubwo bangoye kuko mu nshuti nzi ngira erega burya ngira inshuti n'abafana inshuti zanjye ntizahungabanye ntago zakomeretse zirakomeye kuko usanga bambwira komera turi kugusengera reka nkubwire impamvu rero nkubita nibiryo nkiryamira mfite abasengera Imana nitumva ari amasengesho nange ryanjye ntaryo yakumva natangawe no guhamagarwa n'abapadiri no guhamagarwa n'abamasera no guhamagarwa n'abasi ndavuga inse burya n'abapadiri banyumvaga n'abamasera n'abasilamu none umuntu ati mama je nako nje senga ariko ndagukurikirana ariko komera Imana yawe izakurengera muri make ndashaka kubwira abantu ngo shuti zanjye nimuhumure ndabwira ishuti zanjye abafana bwo iyo watsinze niho bagufana abafana banjye bo nibategereze ninjizemo igitego ntsinde ubwo niho bazakoma mu mashyi ariko ndabwira ishuti zanjye ngo nimuhumure ntago tuzicirwa n'isari mu nzira kandi y'amahoro yaduhamagaye zaduhagararaho ndakomeye kandi ndakomeje kandi ndabwira nabandi bose ngo mbafite imbabazi nyinshi Imana yarazimpaye yego Shuti bakunzi bacu bakunzi bakwizera Yesu TV mama Charlene numwe mu bavuga butumwa batwemereye kuzajya bakomeza iteka guhumuriza abantu binyuze mu ijambo ry'Imana mfite icyigisho kuri ubu ngubu yise kwitondera amagambo cyangwa se ubuhanuzi buri muri Bibiliya ndetse n'ibindi byinshi cyane uko biri kose ntago turi buze gukora ibiri mu nyungu z'abantu kuko bashaka kumva iby'inkuru z'ubuzima bwa Charlene dukenewe n'ijambo Imana yashyize ku mutima we kugira ngo abantu barusheho kuruhurwa naryo ni nacyo cya mbere twebwe dushyize imbere dushaka kugira ngo abantu bakizwe nabyo reka rero mbere yuko turi buze kumusezerera cyangwa se turi buze gusoza kino kiganiro cy'uyu munsi byanze bikunze afite isengesho afite uko yumva mu mutima akwiriye kugira abasabira hari abari mu guca mu bigeragezo birenze n'ibyo ari gucamo uyu munsi ari mu itangazamakuru ariko uri guca mu bindi bitari guca mu itangazamakuru reka ngusabe kugira ngo muri aka kanya dusenge Imana dusabire umuntu wese uri guca muri mu ntambara dusabire umuntu ufite ibintu runaka bimugoye cyane cyane biterwa n'abantu bamukikije mbere yuko senga ndashaka kubabwira abantu bari mu bigeragezo ngo nimukomere ntago Kristo uwo duhamagaye yapfuye nta nubwo ateze gupfa kandi yarapfuye ariko arazuka yongera kubaho ushobora gupfa mu buryo bw'ubuzima n'ibibazo ariko uzongera ubeho kuko nawe yabayeho ikindi ntugire ikibazo ngo ugire ubwoba ngo uzatsindwa yaza gutsindwa gaheri kuzimo nta ntsinzi twari kuba dufite ariko kuko yatsinze igorogota agatsinda mu batambyi bamurwanyaga agatsinda mu bami agatsinda mu bikomangoma yagera ni kuzima agatsinda satani akamwambura urufunguzo akaba rubitse nukomera urufunguzo ntawe yarubikije iyo rubitse abantu ntibari kugukingurira iyo rubitse abantu ntibari kuruguha ariko nukomere ntugwe ntubikigwara ingugwe urufunguzo ararufite
yafunguriye abari ikuzimu abakurayo, iyakuye abantu ikuzimu bakavayo. Nta hantu ikuzimu kuha ibibazo Uwiteka atagukura. Reka ngusengere Imana iguhe inkomezi, ikongerere ibyiringiro no gukomera, wihangane mu rwego rwose urimo. Mana ifite ubutware, tugushimiye impuguro nziza wateguye utegurira abana bawe kugira ngo bakomeze bumve. Aka kanya ndabasengeye mbaturaho umugisha, mbatuyeho umugisha wo gukomera ku munsi mubi, mbatuyeho umugisha wo kwaka, mbatuyeho umugisha wo gushyigikirwa n'imbaraga z'ijuru, mbatuyeho umugisha wo kurengerwa n'Imana. Ndasenze ngo inkomezi zuzure imitima yabo, kandi ndasenze kugira ngo kurengera no gutabara bibe kuri bo. Urambura ikiganza cyawe kirwana kandi kinesha, kugira ngo barwanyirize amahanga y'ibibazo bari imbere, kandi ubarinde kumwara no gukorwa n'isoni. Rema ibyiringiro mu bakozi bawe bakuzi kandi bagukurikiranye, ukora iby'imbaraga kugira ngo ubuzima bwabo, mwami ugire icyo ubukoraho, kandi tuzafatanya nabo kugushima. Izina ryawe ryamamare kuba hafi na kure, izina ryawe ryamamare mwami muri ibi bihe bikomeye. Ubyutse abaguye, ukomeze abantu, ubahe ihumure, ubatabare, ubarengere, ubakize imbaraga z'ibyaha, wongere ureme ibyiringiro bifite ubugingo muri bo, mu izina rya Yesu Kristo, amen.